Yes, wahisemo neza gukurikira Ndabirambuye TV, reka nkwifurize amahoro y'Imana ngo akomeze abane namwe. Ngewe muri kumwe nawe rero nitwa Nshimiyimana Emmanuel. Tubayeho ku mugambi w'Imana, ntabwo tubayeho ku mugambi w'abantu. Nicyo kidutera kwa tukiri aha uyu munsi. Niyo mpamvu mba urugendo nkifatira uyu mwanya nkaza ahantu heza hasa neza, by'umwihariko kubashakira abakozi b'Imana, abavuga butumwa, abahanuzi. Uyu munsi rero ntabwo ndi njyenyine, nazanye n'umukozi w'Imana, umuvuga butumwa, umuhanuzi. Ku bantu basanzwe bakurikira ibiganiro bya Ndabirambuye TV, ntabwo waba utazi uyu muhanuzi. Mbere yuko ngira byinshi mvuga cyangwa nangaza, reka mbanze nshimira abantu bamuhamagara, by'umwihariko akabasengera, akabafasha gusenga, bakabasha kwakira imbaraga z'Imana, bakabasha gukira, bakabasha kubohoka kubwo kubana n'umuhanuzi w'Imana. Bibiliya yarambwiye ngo hari ibintu byinshi Imana idashobora gukora itabanje kubinyuza mu muhanuzi wayo. Ushobora kwigomwa ugahamagara umuhanuzi cyangwa se ugasengana n'umuhanuzi, yagusengera akagira imbaraga nyinshi abona, akagufasha gusenga, iyo myaku n'imivumo bikakurekura kuko wasenganye n'umuhanuzi. Haracyari abahanuzi bizewe, haracyari abahanuzi bari mu mwuka w'Imana, by'umwihariko nk'aba ngaba mba nabashakiye, mba nakoze urugendo rudasanzwe rukomeye kugira ngo mbazane, nuko mba mbizeye cyane kandi bari mu mwuka w'Imana. Mbere yuko ngira vuga, reka mbanze mwakira, twibwire ku bantu badukurikiye bwa mbere, namara kutwibwira hanyuma tumwakire, hanyuma nitumara kumwakira tuze gushimira abantu badukurikiye. Reka ubanze ubwire abantu badukurikiye hanyuma nkwakire. Yes, murakoze cyane kunyakira ahangaha ku Ndabirambuye TV. Aka kantu ndagukoresha ahangaha cyane. Ku Ndabirambuye TV nza nisaga. Yego. Nza nisanga nahagize mu rugo magira nk'iwanjye. Umwana uri kugiwe ntabwo akumirwa. Kame muremba kumbuye mwese aho muherereye mu Rwanda. Chimbira inshuti zanjye nyinshi zinkurikirana bakambwa ati Delphine pastor wacu tumaze iminsi 2 tutakubona. Hari abantu bahangayikishwa no kuba bamaze iminsi 2. Yego. Iminsi zingahe iminsi 2. Pastor twakubuze umaze iminsi ndabakunda ndacyari ahangaha iwanyu. Delphine babeshe ngo bahangayikishwa no kubana no kumara iminsi 2. Undi na amasaha. Uraciye kiganira abana ya wamugaruraga nejo. Ariko defo yawe kagurugira. Ngira akaguru byo ndabyemeye. Oya impamvu nyemvuga ngo na akaguru. Udafite akaguru ntabwo wabona umwanya kujya gusengera abantu bari mu Bugande. Oya. Kuko nge mbizi neza, kuko nge tuba dufitanye gahunda cyane. Hari umuntu wamamagara mwanditse nkamwe mamuvugana cyamuhorana burama mumeze gute mamuri. Nabandi tuba twishimye, tuba dusangira, tuba tuganira. Ariko nkawe wagiye gusengera abantu mu Kampala. Yego. Abantu bari mu Bugande, Imana bahumugisha. Ejo ndi Kongo. Yo nibyo. Niyo mpamvu mba nemeye kukugarura nkavuganire kandi icyo ngushimira ni kimwe nuko iyo uvuye feri ya mbere n'ubundi mbere yo gukora ibintu uhitira iwanyu cyane mu rugo. Nagarutse rero aho narindi nagiye muvuga butumwa muri Kongo. Murabizi muri Kongo ntabwo byoroshe, ariko Yesu ntabwo azagutuma ahantu biciriritse. Yego. Oya, azagutuma naho bikomeye. Haleluya. Yarambye ati fata urugendo. Hari ubwoko bwanjye buri muri Kongo. Haracyari abantu banje. Haracyari abantu banyubaha. Genda ubambwirire bino bintu. Maze iminsi ndi muri Kongo ariyo nagiye kubabwira uko Yesu yambwiye. Niho nari maze iminsi, ariko namwe ndabakunda nagarutse. Mazina nitwa Pastor Delphine utuje. Yego. Usanda bakunda mwese, wakoze cyane. Asante. Amen. Uyu mukobwa imuhamagaye utari kubipa aragusengera Imana. Yego. Njya nkunda kubabwira ngo ni wa mukobwa ushobora guhamagara ufite ikibazo cyari cyo cyose akagisengera kigakemuka. Yego. Nje mfite ibyo nshingiraho. Delphine yansengeye ibintu byinshi ndabibona. Nukuri. Hari nabo yasengeye ibintu byinshi bajya muri comment yasengeye batwite bakabyara. Yego. Hari umuntu ahise afite akaguru akakantu narabyirebeye. Waramusengeye afite akaguru kabyiri. Yego. Ngo yagendaga akikoreye ngo atavaga mu nzu. Uwo muntu ngo karabyimbuka Delphine ngo nta muti wamuhaye. Waramubwiye ni ngiye ugenda ufata amazi urambikemo amaguru. Nje sinda navuga ngo fata shyushye. Oya. Uramya ngo genda suka amazi cyangwa uvo muterekemo amaguru. Ngusengere. Yego. Nguko ndagusengera abari kukara. Ngamaguru yarabyimbushe. Yarabyimbutse yarakize. Ndavuga nitoka. Anyerekana amafoto ati dore nibyo twavuganaga na marikodi. Yego. Nibyo byanteye kongera kumva ko mbaye mushyashya kongera gukorana nawe bundi bushashe. Yego. Umuhanuzi yemerwa ruko ibyo hano bisohoye. Nimo ngiye kuvuga make amenshi Imana ikayakonyezamo. Amen. Sibyo? Imana igumugisha mbere yuko dutangira ikiganiro by'umwariko
kubohoka bari mu Rwanda, hari abantu bagiye kubohoka hanze y'u Rwanda. Reka mbanze nce bugufi nshimira abantu badukurikiye by'umwihariko. Niba uri mu Rwanda cyangwa hanze y'u Rwanda ukaba warafashe umwanya ugakora subscribe, umve ko ngushimiye cyane mbikuye ku mutima. Niba unadukurikira ubwa mbere ukaba wifuje kudushigikira ukoze subscribe, reka tugereze iminota 2 ubanze uyikore, hanyuma nawe tugushimire kimwe n'abandi. Yes, urakoze kuyikora. Imana iguhereze umugisha. Dufite intego yo kuzuza 30 tukuzuza 40 na 50 kubwo tubafite. Aba bantu dufite bazaduhesha abandi. Yego. Abandi bo mugisha dufite uyu munsi. Niko kuri. Aderefi hari aba bantu tubabona dushira ikiganiro badukurikira tukumva ko ari abantu basanzwe, ariko abantu ntabwo basanzwe. Ntabwo basanzwe. Nanjye mbasabiye umugisha nk'umushumba. Aho muri mbasabiye umugisha. No umugisha. Mbisubiremo ngo wowe nkurikiye uyu munsi uri mu Rwanda, uri hanze y'u Rwanda. Iyo mvuga hanze y'u Rwanda mba mvuga mu Burundi, mu Buganda, mba mvuga Tanzania, mba mvuga Congo, mba mvuga za Malawi, za Belgique, za Canada, za n'ibihugu byinshi cyane mu Burayi hirya no hino. Za Zambia nazo tuzivuze. Za Zambia hari abantu badukunda ndabizi. Abo bose ni abantu mbashimira mbikuye ku mutima kuko bafashe umwanya bagakora subscribe kuri Ndabirambuye TV bakiyunga kuri twebwe by'umwihariko kwivuga butumwa iyobokamana. Ndabakunda nuko mwese ntababona ngo mbahobere, ariko Yesu ubona ukaduhoberera abantu bakabona n'umwanya bakwirwamo, abahoberana igitangaza gikomeye mu izina rya Yesu. Pastor Karami, uri umushumba ariko mfite ikibazo kubera ko udaheruka kwambara ya kanzu y'ubushumba. Emi nk'ubu nayo ndayambara ariko navuye mu materaniro. Iyi ngomwa nibyo iki kiganiro n'abagikurikiye tugikoze ariko cy'umweru. Yego. Navuye mu materaniro niriwe nakambaye umunsi wose. Mise mbimenya. Niyo mpamvu mise nceceka. Niyo mpamvu. Yes, mbere yuko mvuga byinshi hanyuma ngiye kuguhereza umwanya, arabantu dukurikiye bakeneye kumva message yawe Imana yaguhaye. Hari umuntu dukurikiye ushobora gukira kuko wakurikiye ibiri kuva mu muhanuzi, ushobora kwakira igitangaza kuko umuhanuzi yagusengeye. Reka tumereze umwanya wowe cyo nagusaba, hari igihe dukurikira mu modoka cyangwa se uri mu nzu cyangwa uri kugenda, manza wumve message ni yawe ni yanjye. Niyo mpamvu nanjye mbagiye guceceka kugira ngo mbanze nakira igitangaza cyanjye. Imana imumugisha. Ndagushimiye cyane mbwe ku mutima. Imana ibereze umugisha. Shimira nabantu ejo muri twakoze ikiganiro turi mu mazi. Yego. Barambwira ati kubona umushumba, wagiye muri comment turabibona. Kubona umushumba yemera kwigomwa, naje gushakisha amafaranga nk'abiki gihe. Yego. Akemera kuza kunama muri aya mazi. Afite umuvumbo ngana gutya. Asengera igihugu cy'u Rwanda. Ati yaba bose babaga bameze nkamwe. Yego. Byaranshimishije kwanza tukiraha. Ntabwo ujye ubeshya. Yego. Tuzasubira mu hari amazi byari. Tuzagarukayo vuba. Byari. N'abadukurikiranye babinsabye mwese. Nta kibazo mu mamagare mbahereza umunsi tuzazana ahanga mu mazi. Niba nashaka kuza bazaze tujyaneyo. Ndabibemereye. Kandi David baragwamagara ati tubwira umunsi. Ndabibemereye none. Imana izadufashe tubikore mbere ya Noheli. Amen. Sibyo? Imana igumugisha. Gahunda rero kutagira dusenze ni kare munzi wawe hano ahangaha turi iwawe mu kibanza cyawe agadereke uzakigira ikibanza. Mana mu izina rya Yesu wera wa Isirayeli, witwa Rubasha, witwa Ndiho, bere mwiza bagutegereje. Yamasa tugiye kwinjira mu buhanuzi waduhaye, tugiye kwinjira mu ijambo ryawe. Mbabazi zawe kunesha kwa ibane natwe. Ducyashya imyuka y'abadayimoni gukora ku mwanzi mu izina rya Yesu. Gukora kwa kubane natwe. Imbabazi zawe zibane natwe. Ni mu izina rya Yesu. Amen. Yes, mwakoze cyane kunumira ahangaha kuri kamera. Imana ibahereze umugisha. Nkunda kubabwira kenshi cyane ngo biragoye ko ngiyewe Delphine Pasteur nzaza kuri iyi kamera cyangwa kuri iyi channel n'abuhanuzi nabazaniye, biragatsindwa n'Uwiteka Imana kuza kubabwira ibindimo. Nababwiye ibyo Yesu yambwiye, kuza kubabwira ibyo natekereje, nababwiye ibyo Kristo yambwiye, biragatsindwa n'Uwiteka. Ngiye kenshi nkunda kwibabwira uzabifata uko ushaka, ubivuga uko ushaka, ubyeditinga uko ushaka, ukatingemo bimwe ugaruremo ibindi, ariko nzakubwira ibyo Yesu yanumye. Bibe byiza nzabikubwira, bibe bibi nzabikubwira, kuko ni Nyiringabo wabinumye. Yego, katwinjira mu mwanya w'ijambo. Ejo bundi hari ubuhanuzi ndi kugenderaho Imana yatubwiye uyu mwaka utararangira. Hari ubuhanuzi yatubwiye turasanga muri Esther ibice 9 umurongo wa mbere. Uvuga ngo ku munsi wa 15 ukwezi kwa 12 ukwezi kwitwa Adari, itegeko n'iteka ngo by'umwami byendaga kugira ute gusohozwa. Niwo munsi abanzi b'Abayuda bibwiraga yuko bagiye kubagiraho ububasha, ngari ko birahinduka abari bo bagira ububasha
ku banzi babo. Mbabarira ahantu uri, wumve neza ko ugiye kugira ububasha ku kintu cyari cyaranze sekotarabinifo, ikintu cyawe cyari cyaranze cyose. Mana, uri ubuzima bwawe aka kanya. Nzanye ubuhanuzi Emi, ubu buhanuzi nabubonye ndi muri Kongo. Wakumva utati Delphi wageze muri Kongo gute? Icyo kibazo ngize. Iri yerekwa naribonye ndi muri Kongo. Imana yaransanze irambwira ati zamuka jya mu gihugu cya Kongo. Harimo ubwoko bwanjye nshaka kurengera, harimo abantu banjye banyubashe nshaka gutabara. Genda ubabwire ngo nshingiye kuri nzana babwiye. Iki ni igihe noneho ngo nshyire mu bikorwa. Haleluya. Ngo nshingiye ku cyo navuganye nabo ndabatabaye, nshingiye ku cyo navuganye nabo amahoro, nshingiye ku cyo navuganye nabo nansi humure, nshingiye ku cyo navuganye nabo magaze ku mipaka, nshingiye ku cyo navuganye sekotarabinifo. Imana irambwira ngo genda ugere ku mupaka. Emi nagiye ku mupaka ngenda gutya, cyakuze hari cyacu nasanze ahitwa Nimbarihe, ngera Kongo hasi njya guterana ku rwo rusengero rwaho. Ntabwo ati nyamara Imana yantumye, mahurira n'umuhanuzi arambwira tuva nkubwire yewe Imana yambwiye ngo iri ni ryo herezo ry'iki gihugu. Ndamubwira tumva nkubwire nanjye uko Imana yambwiye ngo ntabwo ariko bizahora kuba yitegereze, ntabwo ariko bizahora kuba yiringiye. Icyakose abavuye mu masezerano ari nta mpamvu bazakorwa n'isoni. Bishatse kuvuga iki? Kubiringiye Yesu ibashizeho uburinzi. Ndaho ngaho ku mupaka hari irindi yerekwa Imana yamaye. Ndi ku mupaka, Imana irambwiye ngo ishize batayo nyinshi cyane hariya ku mupaka, ishize ibirindiro byinshi hariya ku mupaka. Imana irambwiye ngo ihagaze ku mipaka. Imana irambwiye ngo nakurira, irambwiye ngo nakumwara, irambwiye ngo naguseba. Noneho nambuka mfite confidence, mfite icyizere. Ndavuga ngo nshingiye ku gihugu cyacu ko gifite ingabo zifite imbaraga, ngashingira ku gihugu cyo mu ijuru ko gifite ingabo n'imbaraga. Noneho nanjye kanambuke nta bwoba na bukeya. Haleluya. Ahantu wari ufite ubwoba ongera wizere Yesu. Yesu yambwiye ngo nakwirira guhari, naguteseka guhari, nakwirukanka uko mwe mwitegereje bihari, na nambari hari, namarira hari, ibyabatera ubwoba byose. Yesu nimba yavuze ngo amenye ingabo zose ku mipaka, ubwo ufite n'ubuhe? Ubwoba n'ubuhe? Nimba Yesu yavuze ngo amenye ingabo ze hano ku mipaka hose, bishatse kuvuga iki? Kora nta bwoba, ryama nta bwoba, senga nta bwoba, curuza nta bwoba, kuko igihugu cyo mu ijuru cyatubwiye ngo kiducungiye ikintu cyitwa umutekano. Imana itugire neza kandi Imana iduhe umugisha. Katwinjire mu mwanya w'ijambo. Imana ibane natwe. Kadusome Ezekiyeli 21:31. Kadusome mu izina rya Yesu. Niko umwami Uwiteka avuze, ikureho igisingo wiyambura ikamba, ntabwo bizakomeza kumera nk'uko byari bisanzwe. Icyari hasi ugishyire hejuru, kandi icyari hejuru ugicishe bugufi. Haleluya. Kadusome 32. Nzabyubika. Haleluya. Nzabyubika sekotarabinifo, nabyo ntibizongera kubaho kugeza igihe nyirabyo ubifitiye ububasha azazira, nanjye nzabimuha. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana dusomye uyu munsi. Njyewe Delphi naguhanurira nkavangirwa, najya muri izo mbaya nkavangirwa, ariko Bibiliya iratubwiye ngo umva nzabyubika, nongere nzabyubika tena, nzabyubika n'ubundi. Ntabwo bizaba nk'uko byari bisanzwe. Icyari hasi nzagishyira hejuru, cyari hejuru nzagiciza bugufi. Zamura kwizera ahantu byari byanze, kicyari hasi Yesu agishize hejuru. Byari biguteye ubwoba, Yesu arabyubitse.
byari biguhangayikishije Yesu arabyubitse, byari bikurijije Yesu arabyubitse, arirahiriye ari mu gihugu cyo mu ijuru. Yesu aravuze ngo nzabyubika, ntabwo nzabyubika rimwe kuko ibikurwanya bifite imbaraga, nzabyubika bwa kabiri, n'ubundi nzaza bifite imbaraga ariko nzongera mbyubike. Haleluya. Waba warashatse viza igihe kirekire byaranze ariko Yesu arabyubitse. Kubura urubyaro byaba byarakubaho imyaka myinshi ariko Yesu arabyubitse. Gushaka akazi kudepoza bikanga byaba byaranze ariko Yesu aguhaye ijambo rikubwira ngo arabyubitse. Haleluya. Kubaka byaba byaranze ariko Yesu arakubwiye ngo arabyubitse. Burwayi bwaba bwaragufasheho ijambo ariko Kristo arakubwiye ngo arabyubitse. Babarira ahantu uri, zamura kwizera, zamura kwizera. Ho byari byanze, zamura kwizera kuko Yesu arakubwiye ngo nzabyubika, nongere nzabyubika, nongere nzabyubika. Haleluya. Imana itugire neza. Uyu mwaka utararangira manura ubuzima bwawe ngo nibubeho. Uyu mwaka utararangira manura ubuzima bwawe ngo nibuhembuke. Uyu mwaka utararangira nyene kuri uyu mwaka twinjira mu mashimwe. Yesu ahembuye ubuzima bwawe. Uyu mwaka utararangira mbabara uzamure kwizera. Uriya mwaka winjirane mu bisubizo. Uriya mwaka winjira mu mwaka w'amashimwe, winjira mu mwaka w'ubutabazi. Yesu ubwira Yesu ngo nanjye hari ibyo nshaka ko wubika. Hari ibyamfasheho ijambo nshaka ko wubika. Madeni yagizeho ijambo nshaka ko wubika. Mahembe yangizeho ijambo nshaka ko wubika. Seko tarabini vomango de kitazone bodosanse. Imana iravuze ngo irabyubitse. Nimba murasenze Imana neza, umva neza ko igihe ari igihe cyo guseka, yumvishe neza ko igihe ari igihe cy'amashimwe. Ho byari byaranze winjiye mu gihe cy'ubutabazi. Hari igihe noneho umva aka kantu, kureka ibyaha byakunanira ukavuga ati Imana ngerageza kureka ubusambanyi ariko byaranze, ngerageza kwanga kuraga ariko byaranze, buwate ngerageza kuyicamo byarananiye, ngerageza kwica muri sauna kandi nagiye muri sauna nkora ibyaha byarananiye. Ariko noneho Imana irakubwiye ngo ize kubyubika. Byaha byakunaniye Imana ije kubyubika. Kunesha kwa kurera Imana ije kubyubika. Noneho nawe injira mu mwaka bitangaza. Manura ubuzima bwawe ngo nibubeho, manura ubuzima bwawe ngo nibuhembuke, manura ubuzima bwawe ngo ngere ubeho neza. Imana itugire neza kandi Imana izidusange. Buri mwe wese udukurikiye naturebe ubuzima bwe ngo nibubeho. Amen. Amen. Imana ibereze umugisha. Amen. Yes, Pastor Delphine Karameme. Ubwirije neza. Amen. Ubwirije neza. Imana ibereze umugisha kandi cyane. Njyewe iyo nsabira umuntu umugisha mbimubwira akiri muzima cyangwa akiriho. Yego. Hari abantu dusabira abantu benshi, hari abantu usibye ko nye ntarimo. Hari abantu basabira imigisha abantu ari uko bapfuye. Yego. Imana imuhereze iruhukiro ridashira. Ndawakiriye. Simpamya ko abantu bose babaza babwira abantu ngo imuhire iruhuko ridashira bazi neza yuko umuntu agiye mu ijuru. Oya. Abwo bimubwira kugira ngo yamigisha yose wamusabiye izikusanye igihe yanitabye Imana. Zandabo muzamara apfuye rimuzime nyiri muzima. Nta rugura nyiri muzima. Uzihagize nk'uru masha akamururabo. Yesu gwe. Byaba ari byiza. Kandi napfa muka posting. Ubunye nta no posting niyo nagira nde. Yes, Imana igugisha kandi mbigusabiye mbikwe ku mutima. Hari abantu badukurikiye bari mu Rwanda no hirya no mu turere dutandukanye bifuza gusengana na Mushumba. Yego. Biremewe cyane cyane ku masaha y'umugoroba. Wera saa moya, haba afite akanya, ikintu kumamagara saa 6 saa 8. Kubera ko ziko namwe mucisha mukaruhuka. Reka dutanga nimero ya telefone kwifuza gusengana n'umuhanuzi w'Imana. Narababwiye ngo erega ikibazo singewe. Nimwe mutumva ikiganiro ngo mukisoze. Yego. Mwumvishe ikiganiro mukagisoza haba harimo nimero y'umuhanuzi. Ni karimo no gutanga nimero Imana igumugisha. Kambahe iri kuri WhatsApp kuko hari abantu bari hanze bakenera ko twasenga. Umuntu sana yahamagara? Bana yihamagara. Niyo ngiyo.
079 yego 31 24 28 5 tuyisubiremo 079 31 24 28 5 niyo Mani- nyikoresha hose niyo waba uri no kure hehe kuri WhatsApp nyikoresha hose. reka mvuganire bano bantu hari umuntu wampamagara myane nkatwe tudafite telefone dutira twamuhamagara gute nujya utira telefone ujya wumva ikiganiro gisoza ufate nimero ntacyo bitwaye yego nimero yose turayitaba ahangaha Imana igumugisha kandi ndagushimira ku mutima wakubona wicaye ahangaha yagira ngo biroroshe kugira ngo upfe kuhicara bazanyegere bambaze Imana igumugisha amen. hari n'abandi bantu benshi bifuje gukorana ikiganiro kugeza uyu munsi nabirakunda umugisha kuri rero yego senya abantu badukurikiye barimo bitaro babuze kwishura inzu abarwayi abafite inzara n'abafite inzara n'inyota byo gusenga n'abaguye abashumba abapasteri n'abantu bafite amadeni abantu bagiye gutereza cya munara za credit amamodoka baheze hanze hari abantu batumiza imodoka ikabita itarabona uko yambuka hari abantu badukurikiye uyu munsi batwite hari abantu badukurikiye biri kugorana cyane babuze ibise abose bashira imbere y'Imana tubasaba umugisha nk'umushumba umugisha wawe kibyeyi tuwakire amen. Mana mu izina rya Yesu wera wa Isirayeli yamasaha urongera uhumurije imitima yacu bari bacitse intege urongera bahembuye uratubwiye ngo uzabyubika yamasaha reka wubike buri kimwe cyose cyari kiduhagurukiye mbaraga zikuzimu zari ziduhagurukiye ongera wubike Mana uri ubuzima bw'abantu badukurikiye ngo nibwongere bubeho ineza yawe zibanike muri twebwe mbaraga zawe zibane natwe gushigikirwa nawe bane natwe